Sa mora to tamo. Kuranga mbonye mo ngende na gaza na mingati. Nazo ngazishira hari. Bino vuga ubivana. Kuri radio. Kwanja wacha mu kwa kuri chano nje kuri. C'est bon. No muntu mwiza kuri isi ya rurema nta wundi wabona. Hi, ni wakoresha ikizami. Nta wundi muntu mwiza nka sebu wabona amuklae. Sebu jewe. Nawe. Mfata. Kamara makasa amatora. Nibigaragaje. Ntugiye. Abantu basifuye ngo sebu ngo yararembye ngo yarashize. Muganga ntaje avuze ngo iki. Ati sebu ni mutaraga. Ati sebu ni urwembe. Sibyo nakubwiraga se. Nge ntago nzi impamvu utanyizera. Njewe sebu uri nje sebu bundi ndukuri kuzuye ubundi nawe oya reka nkubwire nese ni tugiye ukabireba abaganga bakavuga bati sebu ni muzima sebu ni urwembe niyo mpamvu nkubwira ngo njewe buriya mfite ubwenge n'ikintu iyo ntakizeye mba nzi ko ari ukuri buryo waba mfite agakeregeshwa kuko k'ubumana ubundi gake gake aho nawe wabukabije ariko rero sipe ntabwo byagendera uko niki uranguriraga cupa urisakeshwa urampemba urangurira cupa ahubwo reka nkubwire umva iyo umuntu yakoze ikintu cyiza gikomeye baramuhemba ibyo ni ibintu bizwi uranguriraga cupa uzi impamvu se Allô? Umutima w'umuntu wari warihebye akahukana akajya gutura mu kabutike kangana nawe ikomeza nawe kubivuga gutyo yuko narara nese ubu sinagaruze nyine ariko nyine urumva nayo ko umutabo se nituruseka umva kidi nyine nanjye urabona umva urangura nyine reka bazigire kugira urangura gacu reka ugongura kanyama tugende mu rugo tukarye n'umwana wacu nako gacupa ndakakugurira rwose tukanywere mu rugo hari ikibazo dukora umunsi mukurerega ntacyo reka ndaragukira se gira neza gira gutyo pese gikire neza gira neza nyine yuko nta kibazo nyine yego gushasi nakubwiraga se ko ngumva kureka akazi nasanze nta mpamvu yo gukorera abandi bantu kandi nawe ufite uburyo wakwikorera bigakunda yigo sha mama shani nyine twabanye neza ariko buri uzi ko mama shani ari umuntu wamfashe neza wenyine yego pe uziko yansegaga muri kenkayeri akayinsiga amakosha nta n'igiceri nigeze munyanganya
Ego twacuruzaga miliyoni ebyiri ku munsi. Sawa shareka nkubare reka nkubare reka nkura kazi hari n'umukiri umpagaze imbere. Ni tudakomeza kuvuga kumva n'amabanga y'urugo. Iyi turaza kongera gusubira we yagiye. Merci. C'est nous qui nous aider. Oui, qui c'est qui bon? Quand j'ai un bon moment, je vais aller à mon coeur, papa. Oui. Je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne wanyereka nk'iyo seti yakuye mu bwana kabisa. Bwana ninde seti ninde? Suye nabyo wumva. Ariko nk'abaharengira ngo yiyengagije ko nayo narakwegukanye byararangiye ababyeyi barakumpaye. Abahe babyeyi? Ngira bangaye ababyeyi babo. Cyangwa ubugira ngo abantu bose nuko nko bigenda bya nibyo baguma bamwibeshya we na papa murimo mushyiramo ibintu by'amanyanga. Ubu ntago ariko bimeze. Mara rwose jya wemera nayo na kurongoye byarangiye. Babyaciyemo nuko wabyitambitsemo nyine ukabyanga utabyanga. Ngomba ngufite rwose. Eh. Eh rwose. None se muto nyine narinje. Oya rwose kibo nawe wabuje kandi none se twumvikanye saa 7 none na saa 6 niziragira none nguraje. None sanga hapi koko. Eh. Reba hano. Ubu se saa 7 n'igice. Se naje saa 7 iminota 30 nyuma z'urimo guhinga koko. Ndebera rwose. Ano usende bigira gute koko kibona kuri ko imana usanze amafaranga amaze kuyaha bahinzi. Basigerageze nubona akaboko kuntu nikubisa nako ngo yagakanja kanje ukaba umuntu kuntu meze koko urabona nakeneye kwivuza koko. Ukuri basi bo wihanganye mbanze icuruzo haboneka abakiriya nk'abangahe hanyuma tubona amafaranga nk'ujye kwivuza. Nukuri ayandi usanze imaze kuyaha bahinzi. Kako ni mundorera koko ubu nundebera bibi ni iki koko niho se ninde nk'uyu mukobwa banshaka iki koko nk'uyu mukobwa anshaka iki muto gina mubwiye ko nta gahunda mfite yo kurongora rwose sinzi ikintu nshaka gukora iki nk'uyu yaba arashanga umurongore rwose umurongore wa murongoye rwose wa murongoye ngewe nta mwanya mfite nta ibindi bakobwa nabyo ndumo rwose genda kifite ibintu ndimo nta ibira ariko ngafi inshuro 10 nazingahe mu isogonda rimwe koko kirwose umwe yaranjakaye wa murongoye ah kirwose kako gari kirwose we kane ndabona nokora ariko byakagenze ni sura yero wishwa na gahinda kugeza ryari koko umwana wakwihanganye pe sibyo esta kandi kuva mu myaka ishize nuko kuva mfite imyaka 8 kugeza ejo ndi imyaka 2 ishize nabayeho mpangayitse nibaza icyabaye ku muryango wanjye
cyane cyane gasaza kandi none masuko n'umuryango wanjye ibyishimo n'ifite maze kubona umuryango wanjye agahinda n'ifite kose ubuzima bwanjye bwose karashira Je ne fais pas de télévision comme je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas Allez, ça va, allez.